bari kutwumva niba nanyumva ntabwo ari kutwumva n'uwo wese uri mu Rwanda wabyumva. That is the level of unprofessionalism umuntu yageraho mbere yuko ava ku isi, mbere yuko apfa. That is being unprofessional. Kubera iki? Mu mahame nyayo cyane cyane iyo tugiye muri presentation, si byiza yuko usangiza agahinda kawe abagukurikiranye. ari ibyo byo yakuvuguruza inkuru z'ahandi twajya tubihoramo. Ubwo uko biri kose rero ariko abantu baza hano baje gusaba ko tuvuguruza inkuru z'ahandi, tubasaba gusubira aho ngaho zakorewe bajye kuvugana. ariko reba mutabadukaje ngo rero ngo mwaramutse ngo ntituhembwa uko mubibona ntabwo baduhemba ngo namushashi ntahembwa nakanaka ntabwo yabona rwose tugomba guhembwa. Kensi imfayi wacu n'uti kwa gatanu nize ko muri bose umerewe neza, ariko muzirikana yuko kwirinda ndetse ukarinda n'abawe covid ndetse n'abagenzi bawe ari ikintu cy'ingenzi. Ibyo rero bikorwa gute? Ni ukubahiriza amabwiriza asanzwe, gukaraba n'isabune kandi neza, guhana intera hagati y'umuntu n'undi byibuze ya metero. Ikindi, kwambara agapfukamunwa ndetse neza no kukagirira isuku, kuko hari igihe ukambura ubwako kagahinduka ikibazo gikomeye cyane. Ubundi aka gapfukamunwa amabwiriza avuga ko nyuma y'amasaha 4 ugakuramo ukambara kandi, kuko byaje kugaragara ko ibyo biba byagiyemo. Yes, ivumbi noneho muri iki gihe cy'ivumbi ugasanga nibibazo rero isuku niyo yibanze, kuko niba uri kugahumekeramo ufite umwuka uri guhumeka ukwinjiramo, ibaza ari ivumbi rikomeza kwinjiramo. None icyo nicyo navugaga yuko isuku, iyo tuvuze isuku rero, niba ufite isuku ku ntoki, ibyo uhumeka kujyana imbere byo nta suku, ntacyo waba urimo gukora, byari nko gukosorera mu rucaca. Rero icyo ntekereza ni uko ibyo bintu tugomba kubyubahiriza. Mutabaruka ndashaka nkubaza, ubundi indirimbo zimwe na zimwe z'abanyafurika ubona zitari satanike? Jewe rero mbona harimo ibintu bimeze nk'umuco wagira ngo wenda babagaragaza iby'umuco wabo hari wakoraga, iby'umuco wabo wakoraga ngiye cyane nk'indirimbo zituruka muri Afrika y'Uburengerazuba, iziri muri Afrika y'Amajyepfo, usanga kenshi ziganjemo ibintu nk'ibyo ngibyo, kagira ngo wenda abapfumu, abacuraguzi, ibintu bisiga hari nk'ivuyemo mbonye sinayisobanukirwa. Hari ubwoko bumwe bwo muri Tanzania bubyina n'inzoka, ugasanga bafite izi nzoka zikakaye za Black Mamba, ugasanga urimo rubyina nazo n'ibindi. Ariko icyo ntekereza cyo, hari ibintu njya ndeba rimwe na rimwe nkasanga ndayemeza ukuntu. Hanyuma uyu munsi ndashaka mbere na mbere mbanze nenge ndetse byimazeyo umuco uhari w'abanyamakuru ubwabo murimo kwica umwuga wanyu. Gute? Uyu munsi wa none niba uri umunyamakuru, abantu bagakora inkuru ahantu, ukajya uti rwose twebwe rega turaje inkuru kugira ngo twongere tuyitunganye. Inkuru ntijya, a story can't be fine tuned nyuma yuko iyo nkuru ihise kandi yahise yakozwe mu buryo bwose bwujuje amategeko. Ukavuga twe turaza kuyifata turayikosora rwose tuyikosora. Ariko rero nengaho nawe niba koko ibintu uzi ko ari ukuri, why do you try to make goods zidafite agaciro? Dufata umuntu uri umuyobozi, harimo ibibazo bigaragara iwawe inshuro nyinshi ndetse nyinshi cyane, barabikubwiye bigeze aho ngaho bagiye gukora ubwo buvugizi bw'abo bantu, kuko niba uyobora warangiza jugujugu uti reka mpamagare ikinyamakuru runaka. Ibi binyamakuru byigira gutyo, igihe kizagira abantu bafite ubwenge babatera agaciro pe. Please, ushobora kubona utwo dufaranga, ariko n'aba bantu bandi uwo muntu ugukoresha ahita aba ari urwego rwawe uriho akarushyira ku rwego runaka. Bavandimwe rero mureke kwirasa mu maguru. Niba umuntu yakoze inkuru, dufata urugero, inkuru igakorwa n'ikinyamakuru X, ntabwo ikinyamakuru Y gikwiriye kujya ngo kuvuguruza inkuru yakozwe na X kandi X ifite factory zose. None waranze ukavuga uti
amashira kinyoma kuri iyi nkuru. Iyo nkuru ubwayo ubu yise ko ari ikinyoma kandi ariko kuri. Erega buri ntumbwire uko biri kose, uko wavuga kose, ukuri muri rubanda kwa ari ukuri muri rubanda. Ariko si byiza, mureke tugerageze duca umuco w'abantu badatanga serivisi bakwiriye gutanga, ariko bakumva yuko bashobora kumanipira, sibyo, abandi bantu kugira ngo bafate ibintu babitwistinge mu buryo butari bwo. Ari ibyo byo kujya kuvuguruza inkuru z'ahandi twajya tubihoramo. Ubwo uko biri kose rero, ariko njyewe abantu baza hano baje gusaba ko tuvuguruza inkuru z'ahandi, tubasaba gusubira aho ngaho zakorewe bajye kuvugana. Njyewe reka mbabwire ijambo rimwe, kugeza uno munsi wa none, aho kugira ngo ushyire imbaraga nyinshi cyane mu kujya kuvuguruzanya, shyira imbaraga mu gutanga serivisi, ko nta kindi kintu umuntu apfa n'undi pe, nta bindi. Hasi byarabaye, tubyihorere. Ikindi cya kabiri, ninde ugena ubunyamwuga bw'umunyamakuru? ni umwuga ubwawo, mbese ntihari amahame. Niba uyu munsi wa none umuntu aguhamagaye ati abanyamakuru bawe si abanyamwuga, please my dear calm down, reka tuganire, ikibazo kiri he? Ntabwo ari abanyamwuga. Ndabaza se twumvikane please, ikibazo ni iki? Bakoze inkuru, urumva uko nabibabwiye, ndavuga se ijwi ryawe ririmo, urumva ngo ariko ngurumva ngo bakase n'igice ntabwo babishyizemo byose. None se inkuru ni documentary ko nayigira time frame, hari ahantu igera ikarangira n'ibindi. So ngira ngo natwe itangazamakuru dufite akazi gakomeye mu kurushaho kwigisha abantu akamaro k'itangazamakuru, ariko nanone mbonaho no kunenga n'itangazamakuru nanone abanyamakuru bamwe bandi, ku buryo nanone dukwiriye gukora situation itagaragara yuko itangazamakuru igihe cyose ari ukuza kwasasina abantu, tumukubita inyondo, tumuvuna amaguru. No, it can't work like that. Dutwike no, urumva. Ariko se aho hanyuma wongeye ntabwo turi kujyana, nta nubwo ngomba ko tujyana, ariko uti kubera iki? Yes, ubundi inkuru ni iki? Inkuru ni ibyabaye, byaba bibi cyangwa byiza, ko byabaye. Icyo kintu cyabaye, yego, ikintu cyabaye ni inkuru. nose akabazo k'amatsiko, icyo twita context cyo ni iki? Kimaze iki mu nkuru? Context ni ukuvuga ngo mu bihe bihe ese abayibwirwa barayakira bati nibyo? Aha, kuko iyo utangiye ibyo uba ugiye kweditinga inkuru. Nturi impamvu habaho editors, ariko mu kweditinga inkuru, umva nyine kweditinga inkuru, kweditinga inkuru ntabwo ari ukubona habaye impanuka hagapfa abantu 5 ukavuga reka editinge nshyiremo igare ko ariyo nkuru yabaye. Ibyo ntabwo ari byo. Ariko nakubwiye ikintu cyitwa, nta nubwo ari ukuvuga ko ubwo hapfuye 5 reka weditinge uhakane uvuge ko nta muntu wapfuye. Ibyo ntabwo ari byo, ibyo ntabwo ari byo. Ariko nakoze nti context mbere na mbere abo nyiha ni bande, sibyo? Ariko kutayibaha kubera wenda ko utazi uko utekereza no kumutari ko subu ubundi irabafasha iki, none ugahitamo kutayibaha, ntibikura ko inkuru yabaye. Yes, icyo ushaka kuvuga ni iki? Niyo mpamvu agomba kuba hari igihe umunyamakuru amanuka ku kigo runaka kiri kuvugwaho wenda amanyanga, arimo kuvugwa wenda n'abakozi barimo imbere, akabaha umwanya bakavuga ibyo bavuga, akabazana abanyikigo nabo bakagira ibyo bavuga. Uriyo ntabwo rwa hafi, ntitujye kure. Reka dufate inkuru y'umuntu witwa Atanaze Munyarugendo, ya Gicumbi, y'ahantu ku kigo cy'amashuri havagamo umwanda kujya ahantu, aho ntuza directeur yabanje kuvuga, ijambo yabaze kuvuga ntabwo nari kunze cyane, sinzi yaravuga ngo abo ngabo ngo niba ari bibangamiye ngo bazagenda. Urabyumva neza? Ntiyabivuze, ariko ku ruhande rumwe nyuma yaho haza kuzamo indi verisiyo, ubona asa nkaho ngira ngo yisubiyeho avuga ati ibyo nakoze, ariko nabyo yabivuze. Aho ngaho nyuma yaho aho no haza hubikiyeho kandi karavuga ngo ariko ngo ntabwo muri abanyamwuga. Hakaba n'umuntu kubaza ngo ariko inkuru ubundi mukora zigamije mbere na mbere accountability, mbere na mbere advocacy, icya kabiri kugira community responsible. Nubwo ni advocacy kuri abo bantu babangamiye n'iyo myanda. Absolutely.
hanyuma ikindi kintu wenda nagarukaho noneho umva icyo nivuze hari ikindi noneho iyo nkuru wayikora kubera ko uvuze ibibi biri kuva muri icyo kigo ni inyandiko gusohokamo ubwo ntabwo uri umunyamwuga urabasebeje ariko uramutse uhinduka ukavuga uti aha handi havaga imyanda barahasaniwe bisigaye bimeze neza n'abaturage babanye neza n'ikigo muri abanyamwuga. Ariko iyo nkuru nayo simbi as a follow up kuko ifite ikikurikira cyane nibyo ndi kuvuga. Uramutse uje akavuga ati iyo gireke tuzaguhamagara tuguhe inkuru nziza ukayireka ukaza uti hari ahantu kera higeze kuba hava imyanda yagiye mbere barayihishe. Reka mfata urugero rwa hafi kandi rwiza. Turi mu bantu bakoze inkuru nyinshi ku karere ka Gisagara ndabisubiramo nyinshi pe iz'amavunja iz'ibiki iz'ururu buri kimwe cyose. Uyu munsi wa none nakubwiza ukuri ko ntacyo bitwaye turamutse twongeye gutembereza kamera muri Gisagara sibyo. Ibi ndabivuga kuko narahatembereye mbere yuko guma mu karere itangira sibyo. Ndeba ibintu bihari bimwe na bimwe tuvuga tuti biranakwiriye yuko ibibazo nibirangira ko tuzafata igihe tukanakorerayo tukareba abantu twasoye barwaye amavunja bameze gute. Reka nizere ko meya atazabahisha urabyumva tubareba babona bari barwaye amavunja ubu ngubu bameze bate. Iyo ni follow up igaragaza ibintu uko byagiye byevarwa n'ukundi kuko nguko bantu bari bari ahantu bari bameze ukuntu ibyo byose ukabigarura ibyo byose nta kibazo kirimo. Ariko uyu munsi wa none nanone ku rundi ruhande rumwe niba ukoze inkuru runaka ntukore follow up ku ruhande rumwe nanjye nabigiraho ikibazo sibyo. Wenda waraje usanga twakoze ibintu bibangamiye rubanda ariko nyuma yaho kubera inkuru yawe tuza kubikora turabikosora ugarutse ukadusura ukavuga uti rwose bantu bari baricishije abantu umwanda wabo none ibintu barabitunganyije n'abaturage bakavuga bati none ubu ngubu ibintu byose bimeze neza. Iyo nkuru yaba ari mbi sawa rero nta nkuru mbibaho. Iyo nkuru yaba ari inkuru igaragaza akazi kawe ko wakakoze ndetse nicyo kuko impamvu ukora inkuru uyikora uri objective sibyo. Hari icyo ukeneye kugeraho ndabeshya ntabwo bikora gusa kugira ngo watwike kuko ntabwo dukeneye views za YouTube sibyo. Icyo nicyo cyambere dukora inkuru kugira ngo habeho impact turumvikana. Iyo udakoze iyo follow up rero haba harimo ikibazo nanone. Ubwo twahereye kuri bavuga ngo urumva ngo reka mpamagare kanaka ngo n'ubundi ngo nakazi kawe ngo turaza kwivuguruza. Urayivuguruza hise ninde wayikoze se? The truth remains the truth. Ngibyo rongo. Okay. Ubwo rero nuko nyine abantu bagiye bihangana. Akandi kabazo nshaka kujya nkubaza. Uyu munsi wa none ubona umwuga w'itangazamakuru uri mu gutera imbere cyangwa uri mu rasubira inyuma? Uvuze yishu kuri ugereranije n'ubuheze. Ugereranije uko wari umeze n'uyu munsi ahuri urimo uratera imbere. Gutera imbere tugenda kuki ku buzima bw'abarikoramo gutera imbere mu buryo bw'umwuga nyine professionalism mu bawukora sibyo. Ubona bimeze bite wowe nka Mutabaruka? Wari cyo cyose nyivugeho ra coward man. Let's go. Icyo cyose kanyihurira. Okay ntacyo nje kimbaze rero impamvu nkihora mbikubwira. Mu gitondo twasomye umunyamakuru wo mu gihugu cya Zambia muri Zambia aha ari kuvuga ingingo z'amakuru ubona itekereje ko ari incamake. Ariko iyo foto irahari kujya gutumva irahari n'akavideo ndumva hari abakabonye ntibakadushyiriraho hari mu gusoma. Ari kuvuga incamake z'amakuru wagezemo hagati aratutati dukora amakuru ariko burya ntiduhembwa. Turi ibiremwa muntu dukwiye kuba duhembwa. Sinitaye ku kuba simazi muri Zambia ngiye sindanagerayo n'ira televiziyo ntabwo nari nyizi. Niba ngo ari Kenmark Broadcasting Corporation niba ari Broadcasting TV niba ari sinibuka ibintu nabonye mbonaho. Noneho umuyobozi we nawe ajya kuri Facebook niho yagiye ati uriya ni umusinzi. Kuki ukoresha umusinzi kuri ngo ahubwo turi mu iperereza tumenye abigize muri rose gutuma umuntu agira umusinzi ajya hari atari kubona ibyo bakuru bacu n'abanyamwuga kandi mu ndangagaciro zacu bya ntibirimo uriya ni umusinzi. Ariko yari coach aravuga ati buryo uko duhembwa rwose ntiduhembwa. Mu gitondo tuyivuga nagize amarwe mbona mu tegetse ngezeho. Akantu kamashaka kujya nkubwira icya mbere ndanegwa umunyamakuru. He's a professional. Niba ari kutwumva niba nanyumva ntabwo ari kutwumva n'undi wese uri mu Rwanda wabyumva. That
that is the level of unprofessionalism umuntu yageraho mbere yuko ava ku isi, mbere yuko apfa. That is being unprofessional. Kubera iki? Mu mahame nyayo cyane cyane iyo tugiye muri presentation, si byiza yuko usangiza agahinda kawe abagukurikiranye, kuko they expect useful information from you, they expect to make their day. Baba gushakaho amakuru y'ingirakamaro kuri bo, uranyumva neza, ndetse no kubafasha umunsi wabo ukaba mwiza. Izo ni principe ebyiri umuntu ashobora kugenderaho bikamufasha. Iyo uje rero kujya kubashyira mu bibazo byawe, uranyumva, ukabashyira mu bibazo byawe, ugatangira ukuntu udahembwa, wasezeye, ntabakuziritse aho ngaho. Uriya muntu ukureba uri mu kutureba ku kirahure cy'ubungubu cyangwa twumva ibyo dukeneyeho, twaba dufite amadeni ya banki, ntakeneye kubimenya, adukeneye kumuha information zimwubaka muri uwo munsi, urabyumva neza, zingira akamaro. Ntabwo ari pariti y'ibibazo byacu uyu munsi wa none. Twaba twamburwa, twaba dukora iki, ibyo we ntibimureba. Binyibukije ahantu hamwe kera abanyamakuru bafite ingeso mbi na public yarabimenye, kujya bashyiramo ya ndirimbo, bashyiramo indirimbo yitwa Sarerewo, niba ari Sarerewo, abandi bashyiramo Sipiriyani n'ibindi bakajya bayihozamo, ukavuga uti aba bantu ni ibiki. Dore nguyu KBN, hafa uyu muntu rero rwose nabagira inama mbere na mbere kwaza no revoking a license niba anayifite. His license should be revoked. Ahubwo ngisi cyo kibazo kuki batamuhemba. Ibyo ni ibindi, ibyo bidiringiro kwa human resource. Ashobora kuba yaragezeyo ahantu hose yahageze bikanga mu free. Ibibazo byawe niba udahembwa ukabizana hano muri no salo twicayemo, badamuvana hedayeri ko ntabwo akwiriye guhabwa Urumva nose biriya yabivuze yabirangije mu mutowe kabisa. Yarabishoje. Navuga rero uyu nguyu niba harimo n'abandi batekereza nkabo, niyo nivo mbi ya mbere yo kwa professional. Hari uwazi we yari umwana mwiza yize kuza, mama yaranapfuye, yaraje araza hano mu Rwanda. Yes, mu Rwanda aza kuri cyo gisomaga amakuru y'Igifaransa, araza ati bonjour guys, c'est la journée guys, arangije aragona. Ubu nawe ari class imwe reka mbabwire rero njyewe umuntu ndamuneze pepepe, nenda kumva icyo bivugaho, na usanze ntacyo ndibivugeho, sinitaye aho ukora niba baguhemba cyangwa bataguhemba. Okay, bazamurijwe iyo tumwumva ibyo yavuze kugira ngo tumunenge tunamuveho burundu. People are getting instruments on KBN. Tapelo George Simata, away from the news, ladies and gentlemen. We are human beings. We have to get paid. Unfortunately, on KBN, we haven't been paid. People are getting instruments on KBN. Tapelo George Simata, Sharon, and everybody else haven't been paid, including myself. We have to get paid. avuze n'abandi ndanduza rwose turaba na Sharon cyangwa bahembwa, tugomba guhembwa. Agababwira uyu ni umuco mubi, uyu muntu niba koko ari licensed, afite tuvuge nk'ikarita ya RMC iwabo yarakwiriye kuyakwa ako kanya, kuko ibi nta professionalism irimo pe. Ariko reba utabadukaje ngo rero ngo mwaramutse ngo duhembwa uko mubibona ntabwo baduhemba ngo namushashi ntahembwa n'akanaka ntabwo yabona rwose tugomba guhembwa. Uyu ni umuco mubi wana n'abacuranga za salary bo n'ibindi nk'ibyo no